By'ino minsi nabyo ntabwo bitinya abasaza we. Ubu niriwe nduka ijoro ryose. Bana we, ni ukwihangana pe. Ubuse bari no kwa muganga ra, ndabona bari akashikeyo ra. Ngira ngo ntabonye akayoga nakomeze ndwara. Ntambona ni inzoga kandi ndi umurwayi. Amakuru bimeze bitera. Wa muntu ko indwara zatwishe. Nawe se warwayira? Menya harari agakanzu mu nda, umugongo. Menya hari to noneho isi iraza kurangira pe. Yego se. Ahubwo se muganga kadatebuka, nose wowe umeze gute? Meze neza. Oya, nakoze hari abarwayi nkanjye ra. Komera muzehe. Naho neza. Amahoro twayabuze. Ewe warwaye se? Urutuntu rumereye nabi. Ko turaza gushirara. Namwe se. Ngewe bibiri. Ariko ubundi muganga yagiye he? Muganga se? Garaje ra. Yadutindira nyihera kanini. Nawe se? Ewe warwaye ra. Kubona na Kamari yarwaye byarangiye pe. Ntabwo se we warwaye gute ra? Wabyihoreye wa muntu. Ibyawe ni birebire. Naraye nduka ndamugatereka nze hano ndebe ko bamunagira utunini nanjye nkinywera. Baratuguha da. Muganga ahubwo ndabona muganga. Mukomere. Amakuru muraho. Turakomeye. Muraho neza. Ako muganga tumeze nabi. Ndaho nawe wabibonye. Noneho ukuntu ibintu bihagaze rero, mwese mwaje kwivuza. Cyane rwose. Hano nta muntu uherutse gutaha nta bizamini muhaye. Nawe. Hari umuntu nasigaranye ibisubizo bye biri hariya muri laboratoire. Noneho buri muntu agiye kujya ambwira indwara arwaye, nshakire igisubizo cyayo. Hera kuri uwo musaza akubwira. Muzehe urwaye ute? Njyewe se. Muzehe. Ntukomena cyane. Urwaye ute muzehe? Njyewe se. Njyewe ndwaye imitezi. Urwaye imitezi? Imitezi. Imitezi. Ngishura musaza. Nimba kundi. Muzehe ntabwo ari imitezi yonyine, urwaye na sida. Urwaye na sida, tiri ku munasi urayizi? Ntabwo ujya kunyara ngo ubabare. Birandya cyane. Muzehe urwaye sida, tiri ku munasi, bakwita nde? Banyita se, njye banyita Damuru. Damuru, sida, turi ku munasi. Ibyo byose se. Ibyo byose. Muzehe ubanza wari indayi kera. Nari indayi. Umusaza gurwaye. Abasaza. Biragaragara. Mbe muvuyeho njye kureba tuno dusore tw'utuje. Umeze ute muhungu? Meze neza ariko ndarwaye noneho nashize ntago ari. Uyu muhungu bwa ameze neza ni muzima. Oya ntago ndi neza. Ntago umeze neza. Ubu se naje hano kwa muganga kwirwa nyinana nawe. Abo yaje se. Ngambwira rero uwitwa nde? Nitwa Ntuzi. Harya ntinda. Reka indwara ziratwica nibagiwe n'izina ryanjye. Urwaye mugo mu mutwe, icyo ni icya mbere. Yego rw'igicuri. Urwaye mu mutwe. Oya mureke kuvuga gutyo, mureke kuvuga gutyo. Cyangwa rw'igicuri sha. Cyangwa rw'igicuri. Naho ubundi numvaga umugongo uri kurya, umunaniro, no mu nda hari kurya, n'umuriro mwinshi, n'inkorora, n'ibicurane. Wa musore, ko n'ubu ufite ibimenyetso bya Covid sha. Uyu mwana arwaye. Umva, wewe urwaye corona. Byari inyuma. Ntabwo ndwaye corona. Shyiramo metero, shyiramo metero. Shyiramo metero. Shyiramo metero. Ese mukomereze wewe ungambwira. Ese wowe, kuki wari uzi ko urwaye Covid warangiza ukaza kwicara mu bantu? None se njye hariyo mwigize mumbona njye. Muraza kunyihanganira ibimenyetso ambwiye. Ibimenyetso ambwiye birahura na Covid-19. Birumvikana bihura na COVID-19, sinzi nimba ari bwaje kwipimisha cyangwa kwisuzumisha. Ubwo twikomereze nawe, ndabona yaduhaye metero. Uyu nakubwira. Hakurya udashaka kuvuga mbere aha twagera n'ibyo urwayera. Ndahinda umuriro cyane, niba ari malariya niba ari iki. Witwa nde? Cyarwaye malariya. Mbese baba babaha supanete muzibangamo imipira muzirobesha. Umuriro ikindi. Ugiye gufasha. Kiriya kirwaye malariya. Nta dufite. Kirwaye malariya. None umwaka ushije. Nanjye nakibonye. Umwaka ushije nta nzitiramubu babahaye mu kagari kanyu. Cyagiye kuzirobesha. Nta Nahira kutarwaye malariya. Ibyo bintu uko nzi yuko nta hantu byageze. Zirobesheje. Noneho weho birumvikana. Ha twikomereze nawe. Bideze ntabwo barya umuravumba ngo ikire. Uyu urwaye corona nta turo kuvuga. Weho mbwira. Njyewe. Babwire. Oya nyine muganga nagwaye macinya. Macinya. Ka testa kayipima. Wowe bakujyane mu bishanga ariho bajya kukuvura. Ngo macinya? Ntago ari macinya yonyine. Urwaye. Uzi ndwara urwaye. Nabona abahorose ugashiramo naho nizo ndwara zaguhorotesheje. Urwaye macinya, mburugu, murasi, da, COVID-19 ukaba warikira imbere y'abantu.